Umuryango uzira amakimbirane, umuryango uzira ibibazo, umuryango mwiza ushikamye, kandi nibyo bikwiye, nibyo dukeneye muri ino minsi ya none. Murabizi ko iminsi ya none imiryango myinshi ifite ibibazo, ntabwo iri kubana neza. Muri kujya mwumva impfu hirya no hino, ukumva ngo umugore yishe umugabo, ukumva ngo umugabo yishe umugore. Ibyo rero byose nibyo turi kurwanya. Ukumva ngo abana barananiranye mu ngo, ngo babaswe n'ibiyobyabwenge. Ibyo byose nibyo turi kurwanya. Family Show. Subscribe, like, and comment. Bakunzi b'ikiganiro cyacu, turabasuhuje. Abari hirya no hino ku isi, abari i Burayi, abari muri Amerika, abadukunda mwese, abakunda iyi channel yacu, turabasuhuje. Ni Aime Moses rero, nk'uko bisanzwe nagarutse mu kiganiro. Uyu munsi mbafitiye inkuru nziza kabisa, noneho inkuru iteye ubwoba. Nababwiye ko nzajya mbabwira ibiganiro, nzajya mbaha ibiganiro byo kubaka umuryango, byo kugira ngo tugire umuryango mwiza, umuryango uzira amakimbirane, umuryango uzira ibibazo, umuryango mwiza ushikamye, kandi nibyo bikwiye, nibyo dukeneye muri ino minsi ya none. Murabizi ko iminsi ya none imiryango myinshi ifite ibibazo, ntabwo iri kubana neza. Muri kujya mwumva impfu hirya no hino, ukumva ngo umugore yishe umugabo, ukumva ngo umugabo yishe umugore. Ibyo rero byose nibyo turi kurwanya. Ukumva ngo abana barananiranye mu ngo, ngo babaswe n'ibiyobyabwenge. Ibyo byose nibyo turi kurwanya, nibyo ngira ngo tuzajye tuganiraho, tuganire uburyo twabirwanya, hanyuma tukubaka imiryango imeze neza. Ninde wo kumfasha rero? Ni mwebwe, ni njyewe. Mukande subscribe, like na comment kugira ngo natwe dutere imbere. Nushaka kudutera inkunga kandi, nimero yacu iri munsi aho ngaho hasi, waduhamagara ukatungura igitekerezo, ukaduha inama, hanyuma ukanadutera n'inkunga, dore ko iyo nimero iba no muri MoMo, ukanze akanyenyeri biba ari sawa. Hanyuma rero mbafitiye inkuru. Iyi nkuru ni iy'umuryango umwe, ngiye kubabwiraho. Ni umugore ufite umugabo ndetse n'abana. Uwo mugore rero yaragerageje mu buzima bwe, agerageza kwiyubaka bisanzwe, ariyubaka nyuma y'uko yari amaze gutakaza umugabo we wa mbere. Hanyuma ariyubaka, amaze kwiyubaka, agerageza kubaka yewe n'inzu, agerageza gukora ibishoboka byose kugira ngo yubake ubuzima bwe. Hanyuma igihe kigeze abona nyine n'ubundi atagomba kubaho wenyine, ahitamo nyine gushaka undi mugabo. Hanyuma haza undi mugabo rero barabana. Noneho wa mugabo agerageza kumufasha nyine, wa mugore agerageza gufasha wa mugabo, amuhereza ibyo akeneye, yewe anamugurira moto, urumva, kugira ngo nawe atakomeza kuba umushomeri, kugira ngo yubake ubuzima bwe bakorana. Ariko abagabo bo muri ino minsi rero nabo basigaye baranyobeye. Umugabo ntabwo yanyuzwe n'ibyo ngibyo, ahubwo amaso yakomeza kujya yerekeza hanze ku bandi bakobwa, ku bandi bagore, urumva. Kandi urumva bari babanye ari umugore, ubwo yari asigaranye abana babiri n'umugabo nawe yari yarabyaye abandi bana hanze. Ariko urumva abo bana bose bari baje muri urwo rugo nk'abantu baje kubaka nyine umuryango. Noneho uwo mumama abana bafata bose, bafata kimwe nk'abana be. Wa mugore rero yaje kugira gutya avuga ati: "Rero ntabwo business turimo dukora ihagije, reka dufate ideni, dufate crédit muri banki, hanyuma twagura ibikorwa turimo dukora." Yewe crédit barayifata, bamaze kuyifata batangira nyine kugerageza gukora ibikorwa byabo, kugerageza kubyagura. Batangira kwishyura ya crédit, barishyura, ariko bageze hagati crédit nyine, murabizi namwe iby'ubu buzima, crédit imera nkaho itangiye kumunanira. Imaze kumunanira, umugabo nawe ari gukora akoresha ya moto, ariko umugabo ntiyagira icyo agira gute afasha umugore, ahubwo aramureka, aramutererana, kuko urumva yatwaraga ya moto, amafaranga agiye gukorera rimwe na rimwe akajya kuyahonga nyine indaya, ayandi akajya kuyahonga nyine abo bakobwa n'abandi bagore ku ruhande. ntiyite ku muryango we. Ubwo rero ikintu cyaje gutangaza ni iki? Byaje gukomera, wa mugore ahura n'ibibazo. Ikibazo cya mbere yahuye nacyo, wa mugore yaje guhura n'ikibazo, baramufunga. Noneho muri kwa kumufunga bateza cyamunara ya nzu wa mugore yari yagize gute, yari yayubatse. Rero urumva na bya bikorwa barimo barakora byaje guhomba. Urumva ni ibibazo bingahe byamuhuriyeho icyarimwe, bimugwiraho icyarimwe. Arangije urumva byose, noneho igihe cyose yamaze cy'ukwezi n'iminsi hejuru afunze, umugabo ntiyigeze anamusura na rimwe. Ikintu cyaje gutangaza ni iki? Umugore bamufunguye atashye ageze mu rugo, yashyitse mu rugo umugabo nawe ahita agira gute, azinga ibintu bye aramuta arigendera, ahunga inshingano. Ibi rero mba mbivugiye iki? Izi nkuru mba ndi kuzibahera iki? Murumva ko ni ibintu biba biri kugenda biba mu muryango. Mba ndi kubibahera kugira ngo namwe ejo ibi bintu bitazagira gute, bitazababaho. Kuko urumva uwo mugabo mu by'ukuri, urumva uwo mugabo ibintu yakoze ari byo. Murumva namwe, mumbwire namwe. Ndagira ngo mumpe igitekerezo munsi aho ngaho, mwandike muri commentaire mumbwire, mwebwe murumva uyu mugabo ibintu yakoze, yakoreye umugore ari byo koko? Umugore akwiteho, agukorere buri kimwe cyose, wenda usanga n'uwo mugabo wenda yari n'umunyonzi, ariko bikarangira wenda amuvanye kuri iyo titre y'ubunyonzi akamugeza no kuri moto. Aho kugira ngo ya moto ayikoreshe azane ibyo gutunga urugo, ahubwo ayikoreshe ajya kugira gute, kujya kwangiza urugo rwe, kuko urumva yarasesaguraga. Bantu rero munkurikira, mu by'ukuri muze twirinde amakimbirane, kandi surtout amakimbirane menshi akunda kuza byanze bikunze hajemo umuntu umwe wabigizemo uruhare. Ubwo rero birakwiriye kujya uza ureba niba wowe n'uwo mubana murimo mushyira hamwe, nibyo bizakugira umumaro. Niba kandi uwo mubana mutajya mushyira hamwe, umenye ngo rwose uri gutema ishami, kandi ishami ugize gute, uryicayeho. Nyuma wa mugabo byaje kumugendera gute? Amaze kuva muri rwa rugo, umugore nyine urumva nk'umuntu wari usanzwe afite ibitekerezo n'ubwenge, yagerageje gutangira nyine kuri zero, atangira kwiyubaka gake gakeya, ariko nyine ntibyagaragara ko yasebye. Ariko wa mugabo avuye muri rwa rugo, moto byarangiye ya moto ayigurishije, birangira abaye umusinzi, birangira abaswe n'inzoga, birangira uhura na wa muntu, na wa mugabo mu muhanda, ukabona ameze nk'imbobo. Imbaraga zo kujya gusaba imbabazi umugore arazibura, kandi buriya ushobora gusanga wenda yajya no kumusaba imbabazi yari kumubabarira, ariko imbaraga zo kujya gusaba imbabazi yarazibuze, cyane ko ubwo bwenge ntabwo ari kubona, kuko ahari kujya ubwo bwenge bwo kujya gusaba imbabazi hagiye inzoga cyane kurusha ibindi byose. Urumva nibyo rero njya mbabwira mu biganiro, mbabwira ko burya inzoga nayo atari ikintu cyiza, iyo cyamaze kwataka urugo ukaba umusinzi kazizi, waba umugore waba umugabo, nabyo bikwangiriza urugo, bikwangiriza urugo. Mwirinde rero ibintu byose bizajya bituma ingo zanyu zangirika, ahubwo mugire kwihangana no kwizera Imana, mwimike Imana mu ngo zanyu, ibindi bintu byose bizagenda neza. Murakoze rero. Inkuru yanjye y'uyu munsi reka nyisoreze aho ngaho. Mukande subscribe, like na comment, ubundi tujye tubana muri ibi biganiro. Kandi niba mukunze ibiganiro byacu, mujye mukanda like, mubitwereke, muze munaduhamagara kuri telefone mutuvugishe. Murakoze rero, mubane n'Imana. Ibiganiro byacu nakagaruka, so yaduhora tuza tubahereza ibiganiro. Ciao ciao.